zabarangiza kuri 35. Ntabwo rero bo mu muryango wawe, bo mu muryango wanje. Ntabwo rero iyo mbivuga icyo nubwira abantu ntabwo tugomba kumboheza amateka. Hari ibyabayeho abantu FPR yari hari abasirikare ba FPR bishe rwose hirya no hino mu gihugu. Niba umuntu yumva ko uri kumutsindagira hari ahantu habi nyina zirwanaho mu buryo bwose bwari bwo bwose. Nyamara muvuga ni uyu munsi dushaka uburyo twubaka igihugu cyiza. Twubaka igihugu kirimo demokarasi. Donc muri uko kubabarirana no guhana imbabazi abanyarwanda twarekanye ko dufite umutima mugari wo kubabarira. Natanze urugero mu kanya rw'umuntu uba wariciwe abantu be ariko akongera agashobora kubana n'abamwiciye. N'urundi ruhande narwo rwabikora. Ubu se tuvuge hashize imyaka 26 ibyo bintu bibaye. Ubu tuvuge bazanye bakambwira bati ngabire umuntu wishe nyoko wanyu n'umuryango nabo bari kumwe bose nguyo. Abantu benshi rero mudukurikira muri hirya no hino mu mpande enye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda bari mu nkengero cyangwa se ku mipaka ku nkiko z'u Rwanda, yaba bari mu burasirazuba, mu burengerazuba, mu majyepfo, ubwo ndavuga ibihugu duturanye nyine by'abaturanyi bya bindi duhana imbibi, ndetse n'abadukurikira muri hanze y'u Rwanda hirya no hino ku isi yose, abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abantu bari muri Canada turababona, abantu bari mu Bubiligi, mu Bufaransa, Australia n'ahandi hatandukanye ku migabane yose y'isi. Uko ingana turababona kandi tubafite abambasaderi batandukanye bari nabitwereka. Turabashimira cyane rero kandi tubaha agaciro k'ibyo mukora. Tugashimira cyane rero cyane cyane mubyumve, kubera ko tuzi neza ko tuba tuvuga ngo hari abantu duseriva cyangwa se duha gahunda zacu, serivisi zacu tuzigenera. Nimwe rero dukorera abantu buriya bakoze subscribe, nimwe dukorera ndetse n'abandi badukurikira mutarayikora, gusa twabasaba kugira ngo mubikore kugira ngo mujye mubasha kubona amakuru mu buryo bworoshye kandi butabagoye. Nk'uko rero mubimenyereye, Madamu Victoire Ingabire ntabwo ari umushyitsi ku Mavu TV online, ni umusangwa. Twagira ngo njye rusuhuza abadukurikira muri kano kanya. Muraho mwese, ndabasuhuje abakurikira ibiganiro byo mu Mavu TV. Ndagushuhuje ko ugarutse kongera kuba mu kiganiro, kuba tuganira kenshi, niyo mpamvu abantu basigaye bavuga ngo tuve mu bafuniya. Urakoze kuba wagarutse kongera kunsura. Mu by'ukuri kuza kukureba ni uko tubona ko hari icyo ushobora kumarira abantu, ushobora kugirira abantu benshi akamaro, kandi ibyo byo rwose biri mu murongo wacu. Icyo dushaka ni uko abantu bahinduka, bagahindura imitekerereze. Abantu bafite imitekerereze y'urwango ikabavamo ikabashiramo, twe nicyo tuba dushaka. Tadushaka kunkumura ku buryo dusigarana abantu bafite imitekerereze myiza iganisha abantu ahantu heza, ituma abantu bose babaho kimwe. Rero dusanga uri umwe mu bantu badufasha kugira ngo ibyo biganiro nk'ibyo ngibyo tubigeze ku bantu. Ni nayo mpamvu rero tutajya tugira ubwoba ubwo aribwo bwose bwo kuguha ikiganiro, uko abantu babivuga uko ariko kose twe ntabwo bijya biduhangayikisha ngo dutere ubwoba. Ariko wenda mu biganiro tujye kuganiraho, reka tubanze turebe kuri iki ngiki cya corona abariyo tuvugaho, kuko imibare iri kwiyongera cyane, kandi mu by'ukuri ingamba zirafatwa zigafatwa, ariko ukabona n'ubundi imibare iriyongera, kuko tumaje kugira imibare tutigeze tugira mu gihe twari dufungiranye, mu gihe twabonaga ko icyorezo gikaze cyane nk'uko twabibonaga bitewe n'ingamba. Kuko ugenda ubona ko hasa nk'aho agenda hacikamo intege, wenda tubirebeye nko ku bantu baherutse gutabaza umunyamakuru bamubwira bati nyaboneka mudutabarize ahantu turi tumeze nabi. Najya ngo mugire ikintu mutubwira, niyo murebye mu bindi bihugu, ese iyi corona murabona nubwo tutazi igihe izarangirira, ariko nk'igihugu cyacu cy'u Rwanda gikora iki, kibigenze gite, nk'amwe nk'abatavuga rumwe n'ubutegetsi? Kuko buriya abantu benshi bashobora no kwihorera abantu mu gihe bari no gukorana bakabihora ati namubwira gutya, ugasanga mbujije umugati. Ariko kubera ko abantu bazi yuko nta mugati bakeneyeho, wenda n'urugero cyangwa nta n'uwo baguha, bituma ushobora kubwiza umuntu ukora kandi nabyumva. Twagira ngo tubwire kuri iki kibazo cya COVID-19. Murakoze. Ikibazo cya COVID-19 cyakora ko kimaze gukabya, murabona ejo hanze abantu bageze muri 217. Umubare wiyongera, tumaze kugeza mu bantu 2000 barwaye. Ni ukuvuga ko imibare irimo irazamuka. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ikintu cya mbere mbanza kubwira, ndabanza kongera gusaba abanyarwanda twese twemere ko icyo cyorezo gihari. Ni icyorezo cyadutse ku isi yose, ntabwo ari icyorezo kiri mu Rwanda gusa. Twumve ingamba Minisiteri y'Ubuzima ihora isaba abantu. Twibuke ko abantu bagomba
kugira isuku gukaraba intoki twibuke ko abantu bagomba kwambara agapfukamunwa twibuke ko abantu bagomba guhaho bahagaze bagomba gushyiramo intera izo ngamba zifatwa ibyo bintu badusaba byo kwirinda tubishyire mu bikorwa koko abantu nibo bumve ko icyorezo gihari donc be kugifata mu buryo bworoheje kuko ikintu cy'ambere ni ukwirinda tubashije kwirinda byatuma ari twebwe twakomeza mu kazi y'abantu buri bantu n'abo gukomeza mu kazi kabo urabona nk'ubu hari soko ryafunze amasoko abiri yafunze ni ikibazo gikomeye kuba amasoko ya Nyarugenge na rya ryo rya Nyabugogo bari bayafunga tuzi twese harimo abantu benshi bakoreramo batunzwe n'ako kazi ku buryo abo bantu b'ubuzima buhagaze n'ubukungu bw'igihugu buhagaze na abantu baba basubiye inyuma mu bukene mu mibereho yabo twaguma mu rugo twayibanyemo ameza ngaho abantu babonye ko bifite ingaruka ikomeye mu buzima bwabo ndagira ngo z'abanyarwanda twirinde kugira ngo tudasubira muri guma mu rugo kuko abantu bakomeza kugenda badakurikiza ingamba badakurikiza amabwiriza duhabwa na misere y'ubuzima mu by'ukuri turaba mu gifaransa bavuga ngo kwiexpose donc turaba twishyira mu kaga noneho twibuke n'ingaruka ntegeza ko umunyarwanda wese yagombye gutekereza kuri guma mu rugo yabayeho akavuga ati nkore igishoboka cyose nirinde kugira ngo guma mu rugo itagaruka nako ibyo bintu bibe inshingano y'umunyarwanda wese icyo ni cyambere icya kabiri ni kubirebana n'ubuyobozi bwacu ikibazo kimaze gukomera koko kimaze biragaragara ko kimaze no kurenga ubushobozi bw'igihugu cyacu za mungenge n'afite bigitangira ndabona turimo kugenda tuzigana kuko n'afite mungenge kandi mana turinde kuko cyacu cyo kigera hano mu bushobozi bw'igihugu cyacu gifite turaza guhura na kaga ejo cyangwa ejo bundi ndumva ejo numvishije ijwi rya umuntu wanyereje ijwi numvishije ijwi ry'umudamu wari muri Nyabugogo soko rya Nyabugogo uhamagaye umunyamakuru Oswaldi atabaza avuga ati turi mu bitaro kinihira tumerewe nawe bitaro biruzuye abantu baracucitse ibyo kurya ni ikibazo ugasanga na za ngamba zo kwirinda kuko kenshi ari gihe ndashobora kuba bafashe ipima ariko bataremeza ko ariyo ugasanga nibuhuye n'undi w'umurwayi mukaba muri ubwo buryo abantu bacucitse ibihari imirire mibi hari umwanda ugasanga abantu n'ubundi n'onsere mabanduye ndi banduzanyije coronavirus ahubwo none ubanduye n'izindi ndwara urumva rero icyo ni kimenyetso cyambe kigaragaza ko ubushobozi bw'igihugu cyacu butangiye kuba bukeya ugeranyije n'abarwayi dufite ikintu ngarukaho n'ukuntu corona itangira tudafite abarwayi barenze 500 hagati y'ukwezi kwa gatatu n'ukwa kane n'ukwa kane cyangwa n'ukwa gatandatu guverinoma yakoresheje miliyari 54 zose ku barwayi ba 500 hari ibintu byaguzwe ndagira ngo ngebegare twaguze amarobo tugura amadrone ubuse uyu munsi ayo marobo n'amadrone ntacyo ashobora gufasha abantu bari muri kinihira n'abarwari hirya no hino mu myaka ya mu minsi ya mbere twabonaga koko muri bya bitaro bya Kanyinya kuko abantu bafashwe rwose bameze nk'abari muri hoteli nubwo hari bamwe bari muri za Bugesera ariko abari mu Bugesera amakuru bampaga bari barwariyeyo nubwo aribo birwanagaho batari bameze muri hoteli nk'abari muri Kinyinya ariko nibura nabwo ubwo bucucike niyo mirire mibi ntabwo ari hari kuko baranitekeraga mwe barambiraga bati umaze koroherwa barambira bati jya mu gikoni ufasha abandi guteka ubu rero bimaze kurenga ndagira ngo nibutse guverinoma yacu ni icyorezo utazigiye kizamara mu by'ukuri bagerageze ku buryo amafaranga yifasha hari imfashanyo nyinshi twagiye tubona zo kugira ngo abantu barwanye nyine icyo cyorezo bagikumire cyangwa se bafashwe n'abo barwayi none bitangiye kurenga ubushobozi ubu amafaranga ahari nibagerageze gukora ku buryo afasha koko abo bantu kandi be gusesagura kuko batazi igihe turi kuko iki cyorezo nta muntu n'umwe no muri byo bikomeye nabonye muri Espagne barongi bashyira duce n'utumwe na tumwe na rumwe none muri guma mu rugo irimo iragenda yiyongera abantu bakibwira ngo yakize bwakikongereka birashibutse ntegeza ko ari indwara abantu bagomba kumva ko tugiye kumenyera kubana nayo ariko abantu birinda ari byo nahereyeho ariko kugiye hari abarwayi leta ifite inshingano zo kwita kuri abo barwayi mu buryo bukwiye irinda ko bagira n'izindi ndwara zakwiyongera birababaje rero ko abantu baba bari mu bitaro bagahamagara batabaza bati imibereho ni mibi ukaba wafasha umuntu ugiye kumufasha kugira ngo akire ahubwo ugasanga aho agiye biraba bibi hari igicyo na sujera mu byo bakora nabonye no mu bindi bihugu barimo bakora turi mu gihugu gikennye koko ariko turagomba turebe no kurebera n'abandi kuba umuntu yafashwe akaba afite ubushobozi bagashobora kumushyira iwe mu rugo noneho ku buryo abaganga ari bamukurikira kuko yagahunda nigeze kumvikana nigeze kumva umuyobozi wa RBC avuga ngo abajyana mu buzima nibo babikora njye ntabwo nemera ngo nayo kuko ntabwo bafite ubushobozi bwo gukurikirana abantu barwaye kiracyorezo
kuko urabona umuntu wanduye uburyo agomba kwirinda n'ibiki byose ntabwo ntekereza ko dufite ibikoresho bihagije kugira umujyana mu buzima wese yabibona agashobora kujyana abantu barwaye ariko nabonye iyo gupima maze kwipimisha nagomba kujya nsanga ngomba kwipimisha umukobwa wagera isaza yagombaga kujya muri hotel akabanza agapima akavuma amaya masangahe ariko nabonye uburyo burimo gukorwa n'uburyo buri rapide hari n'abantu banyandikiye barambwira bati eyi mu Rwanda rwose bashyizeho uburyo bwiza kuba mu masaha 24 mu hari capacity yo kuba umuntu amaze gupimwa agashobora kujya mu buzima bakabazi ko yanduye cyangwa atanduye koko hari cyakozwe muri uko gupima ariko noneho nabanduye niba leta ubushobozi bumaze kutangira kubibana bukeye muri abo bantu banduye twumvaga uriya mudamu avuga aho bahantu babajyanye nibo bagomba kwigurira agasabune bagomba kwigura ku rugati kandi ni kure w'umuryango we urumva rero icyo gihe niba afite ubushobozi akaba yaba mu rugo rwe akashobora kuba mu kato ariko abaganga bakamukurikira aho hantu ari niba mu rugo rw'avuga ati ngiye dushobora kwirinda mfite inzu ihagije atari ya nzu ntoya kuko inzu ntoya zo ntibizakunda rero tugomba gufasha abo bantu mu gukomeza nk'uko habaho ibyiciro by'ubudehe bagafasha abantu bakurikije ibyiciro barimo ariko niba umuntu yifitiye ubushobozi akavuga ati ngiye wakugira ngo njye kurya iyo myumbati yagaze yavuye kwa sina kandi wanjye nshobora kuyirya guverinoma ikamufata ikamushyira iwe noneho bagashobora kumushyira mu kati we bakirinda ibyo by'ubwirinzi byose bigakurikizwa kuko no muri Amerika barimo barabikora hari umuntu w'inshuti yanjye uretse kumbwira ati nararwaye ariko ari mu nzu ye kandi bamushyize mu kato mu rugo rwe avurirwamo ubuyarakizi ndabona ko natwe kugenda dushaka kubikora bitewe n'ubushobozi abantu bafite ko bafite ubushobozi bukeya leta igakomeza kubafata ikabishingira kuko ntekereza ko nka cya gihe ba bantu twabonaga bari bari muri Kinyinya basa nk'abari muri hoteli iyo leta ibashyira mu ngo zabo abaganga bakabukurikiranira aho ngaho ntekereza ko hari amafaranga ari kuba yashoboye kuzigamwa agafasha ba bandi b'abakene batishoboye badashobora bata mu ngo zabo badashobora gukumira ngo bizakunde kuko nibo abantu ari batandatu umwe muri bakarwara baba mu nzu y'ibyumba bibiri biragoye kwa abantu babwira ngo bajye mu kaba urwaye bamushyire mu kato mu nzu ntoya ingana gutyo biragorana ariko kubona bafite inzu zihagije bashobora kuba bashobora icyumba babamo ku buryo bashobora kwishyira mu kato bwabo bakarinda mu miryango yabo nge ntekereza ko leta ibikora ikagafata ikagira amafaranga izigama yo gufasha nyina babatishoboye kuko mu byiciro by'ubudehe n'ibyose tumenyereye ko n'ubundi mwe n'abo bantu bafashwa nimba rero ngeze ibyo bintu ariko byakorwa kugira ngo abaruba bagize ibyago byo kwandura bashobora gufatwa gufashwa no kwitabwaho uko bikwiye ariko kandi ndongera gusaba abanyarwanda twese ko tugomba kwirinda ibyiza ni ukwirinda aho kugira ngo twandure wendi cyo reka tukirekera aho ngaho hari inzego zibishinzwe zirakomeza kubishyira mu bikorwa no gufasha abantu kwirinda kandi n'abaturage nabo mu bavu twabasaba kugira ngo bakomeze birinde umuntu yo kwandura kubera wowe kandi kose buri muntu wese abyiyumvemo kuko ni icyorezo wambgane nk'uko umuyobozi wa RBC aherutse kubivuga aherutse kuvuga ko bibaye ngombwa rwose mu minsi iri imbere dushobora kumva abantu bapfa ari benshi rero akavuga ati ni byiza ko abantu bakirinda kugira ngo ibyo twaga tutazakageramo ejo tutazumva ngo murumuna wanjye cyangwa mubyara wanjye yapfuye yishwe na corona icyo reka tujye hari inzego zibishinzwe hanyuma reka turebe cyane cyane ku kirebana na demokarasi muvuga ndetse mwanaje muvuga ko ariyo muje guharanira ko ibaho mu Rwanda ariko kugeza kuri inshuro turebe ku cyegeranyo cya Freedom House iherutse gusohora uburyo ibihugu biba bihagaze ku kubahiriza demokarasi cyangwa se demokarasi uburyo ibimeze mu bihugu byo ku isi yose no mu Rwanda rero twarahageze icyakora amanota nabonye dufiteyo nkanjye nk'umuntu ku giti cyanjye nago nemeranya nayo ko ari meza ngo nari mabi rwose umwana wanjye avanye ku ishuri ntago yarwinjiramo ko na manota ntago nigeze nyakira so 22% ku ijana na manota makeye hari naho twagiye tubona zero kurane ubwo ndagira ngo noneho mutubwire hari ibyegeranyo nka biriya iyo bijyasohotse ntago u Rwanda ntago tubibona ko ari ibintu nyine bitureba tuba tubona ko bishobora kuba batwanga mbese ko babogama ibintu nk'ibyo ngibyo bijya biba nubwo iki cyoyenye wenda nta rwego rwa leta rwakivugaho bashobora kuba wenda batanazi ko cyasohotse simbizi muri iki gihe cyasohokeye kuko nta rwego rwigize rubivugaho ariko wenda buri aba bari kubikorera muri bucece bashaka kugira ngo wenda bisubireho barebe ariko nkamwe mwaje mugira koko mwemeranya n'iki cyorezo kaba aricyo duhera nako n'iki cyegeranyo kaba aricyo duheraho turebe amanota 22 niba u Rwanda rwabonye koko ariyo cyangwa ari makeya cyangwa se ni menshi mwenda mwe mfite uko mubibona
wakoze uravuze utumwana wanje aje afite amanota ntiyarwinjira mu buryo umwana wabura umwana wawe ndumukugeza amanota makeya igisubizo cyo kumwira umwana none satagwinjiyemo yajya hehe uramwakira ukaruca ukaganira nawe ukanamugura utumwana wanje amanota ntagukwiriye nge ndumugabo nakubye ariko namugabo akanyafa nakubye ndumugabo n'umwana ugomba rero nawe kwihana ndakagira uburyo umuganiriza umubisha kugomba gutera intambwe inabyo ngira ngo nyine n'iryo gucacu ntago twagitera amabuye ndifite amanota makeya ago twagitera mabuye ariko icyo nakwifuza icyo mora mvuga buri gihe nuko twa ishusho y'igihugu cyacu yazamuka nyine ku ijana niba twagira make twagira 85 kuko 22 nkuko bivuga ni make cyane nakabije uribaza utese amanota niya dukwiriye narebye amanota amwe ari mu birebana n'uburenganzira bwa politiki andi ni uburenganzira burebana na n'abantu n'ubuzima busanzwe kumana tarebana na nubwisanzwe muri politike nta kintu banditse kitabayeho banditseho banditseho uburyo abantu bo mu ishyaka ryanjye bishwe ababuze ibyo byabaye nta bintu byabahinze niyo mpamvu nkunze kuvuga nti hari igihe abantu bibeshya bagakora ibintu bakagira ngo barimo barahima ingabire ariko bagiye mu kiri gihugu baye mu kiri gihugu doko abantu bafata abantu bo mu ishyaka bakumva bagomba kubiba bakabica cyangwa bakabarigisa abantu ntibababone bise by'igihugu bitanga isura mbi doko barategeza abatwende ingabire turamuhamije nibyo mubamunyashije ku mutima ariko mubamwashije igihugu mubamusenye igihugu umuntu ubutwawe umuntu ubu wishwe n'umunyarwanda ntabwo yagombaga kwicwa ntabwo yagombaga kurirwa irengero ababikora rero nibarebe icyo bimarira igihugu basa umutima wa ingabire ariko bakasa n'umutima w'igihugu kuko igihugu cyo gikuramo nari amanota mabi n'isura mbi ndagira ngo nibutse abantu ko mwe nari amanota dukunze gushaka ko abantu benshi baza gushora imari mu bihugu byabo ariko mwe nari amanota abantu bashaka gushora imari mu gihugu barabanza bakareba bakavuga batese igihugu gihagaze gite ari amanota rero ku muntu umushora imari yabirebye muzarebe ikiganiro na inyandiko nasohoye kuri Vision 2020 nuko abaza raporo zagiye zitangwa ni usibye Freedom House n'andi mashyirahamwe ndi muryango itanga ibiganiro noneho babashora amari bakabanza kujya kureba iyo basanze dufite amanota ameze kuriya bo barica akavuga ati se ibi bintu nta garanti bifite kujya gushora amafaranga aha hantu ntabwo twize umutekano urambye wawe ugasanga bikumiriye abashoramari ndagira ngo mbwire abantu bakora ibintu byo kumva ko opposition bagomba kwifata nk'abanzi bagomba kwikorera ibikorwa by'urugomo nibabihagarike kuko bihesha isura mbi igihugu cyacu bitubuza amahirwe yo kuba abantu bashobora kuza kumvitsisa mu gihugu cyacu ku ibindi bavuzemo nibirebana n'amatora nibirebana nuko amatora yagenze ya president wa Repubulika bakavuga ko Diane Rwigara yafunzwe kandi byo yarafunzwe 2010 ninge wari wafunzwe 2003 ni Dr. Theoneste wari wafunzwe ndo kumva ite ko hajya kuba amatora muri iki gihugu hari bamwe mu bashaka kwiyamamaza bafungwa ibyo nabyo bitanga isura mbi rwose ku gihugu cyacu ndo hari ibintu tugomba kureka ari ibintu bisa n'umuco w'imakajwe mu gihugu cyacu bigomba gucika kugira ngo tuzamure amanota y'igihugu cyacu nigeze kwa amanota n'ubukungu wabivuze uti ntabwo guverinoma yemera cyangwa zitakira yavugaho n'iki nkunze kumva ko kwibusigera tuzaraporo nk'izo zisohotse ubuyobozi bw'igihugu cyacu akunda kuvuga ngo ibyo bintu baratubeshyera ntabwo ari byo ariko ni ukuri kuko nabivuze natanze urugero rw'abantu mu byo bavuga by'abantu bishwe bazimiye bavugamo abantu twari kumwe donko nabuze abantu hano ejo bundi nabuze umwana witwa Vena asohotse agiye hari haruguru donko umwira ko nashobora gusohoka mu rugo mu gihe cy'isaha imwe wakongera kumushaka ukabura mu buze hama abantu bakazavuga buti nta bwisanzure buhari bwa politiki mu gihugu ntabwo ibyo bintu ntabwo iyo mbivuga mbase by'igihugu mbona abantu bashobora kuvuga ngo ingabire ngo by'igihugu nta mutekano uhari ntabwo mbivuga ko nta mutekano uhari mvuga ibihari bikorwa kandi mba mbona byinshi binangorerwa nuko icyo nsaba abantu ni uko bihagarara tugahisha isura nziza y'igihugu cyacu tukoraga igihugu cyacu mu mahoro ku buryo buri wese yisangamo ku buryo niba dushaka kuvuga tuti twihintego ko 2022 nibura raporo izasohoka tuzaba dukufite amanota 45 byashoboka se abanyarwanda se abo barigisa abantu abo babica abantu babihagaritse twagira amanota meza ntabwo nakongera kurekera amavuga nti nyamuneka umuntu wanjye yazimiye yagize gute ahubwo byaduha amanota meza ntabwo umuntu yatewe iwe mu rugo yatewe ofire agaterwa iwe aho yakoreraga baba bakicamo umuntu barangiza akaba ari uyu munsi uregwa ngo niwe wishe kandi ari mu bantu batewe ari we hatewe binagaragara
abantu bakamurega ngo niwe wibye kandi abibye abaturage bavuga bati abantu baraje batwambura amatelefone baragenda bafite n'imbaraga n'ibyo byose bangiza uwatewe akabiri wa guhinduka kumenya cyane nuko hari imikorere igomba guhinduka kugira ngo tuzamure amanota y'igihugu cyacu igihugu cyacu nge ibyo mvuga buri gihe icyo mba nifuza nuko tugaragara neza ntabwo rero twagaragara neza kuko twakoresheje za lobbying kugaragara neza ni mukuri kukuri kwibiri mu gihugu kuri iki cyegeranyo byo wenda abantu bashobora kuzakibona cyangwa se bakazanakibabwira ababishizwe niba kuko bishoboka bakanabwira n'impamvu wenda ayo manota ariko mu byukuri iyo urebye abantu bamwe twavuga ngo donc kaduhere kumushakashatsi witwa Tom Ndahiro mu minsi ishize aherutse kuvuga ko Ingabire twari tamufata nk'umunyapolitiki byaba ari nayo mpamvu wenda hari umuntu yakibaza akavuga ati ariko byaba biri no mu bituma Ingabire avuga ariko ibyo avuze abantu ntibabyumve nk'intuza bakamufata nk'umuntu akaba gufata n'ubundi nk'umuntu utari umunyapolitiki iyo wumvishije abantu bavuze ko utari umunyapolitiki ubyakirute ndabiseka ndabiseka kuko cyamwe cyuvuze Tom n'umuturage w'umunyarwanda nkanjye ndongo nta burenganzira afite bwo kuvuga ngo Ingabire ni umunyapolitiki cyangwa umunyapolitiki uko politiki ni umuturage w'umunyarwanda nkanjye kuko nanjye ndi umuturage w'u Rwanda ndongo nta burenganzira afite bwo kuvuga ngo Ingabire ibarabyemere cyangwa ntabyemere ubwo burenganzira nta bufite ni burenganzira yiha ashaka kujya mutangaza akajya ariko bivuga buri munsi usunga mbere bivuga yahera niyo ndirimbo ye ntabwo rero ibyo ngibyo mbiha agaciro ntabwo mba umunyapolitiki kuko Tomo yanyemeye ntabwo nyine ko Tomo anyemera nujya kureba mu rubanza rwanjye bandega nk'umunyapolitiki ntabwo bandeze nk'umuntu w'ibijumba cyangwa w'ibyimyumbati cyangwa w'ishu umuntu bandeze nk'umunyapolitiki uzi n'ikintu bandegaga gikomeye gushaka gukora mu butegetsi nuko rero ntabwo abana ko Ingabire ari umunyapolitiki ntabwo mbita bigiye nta nubwo nkeneye gukora politiki nta muntu abisabira uruhushya wowe wumva wifitemo uwo muhamagaro wo gukora politiki ugahaguruka ukayikora nta muntu ugomba gusaba uruhushya itegeko nshinga ry'u Rwanda iravuga riti umuntu wese yemerewe kujya mu ishyaka gushinga ishyaka ingingo ya 54 ingingo ya 55 ingingo ya 60 izo zose ni ingingo zo mu itegeko nshinga zisobanura ko umunyarwanda afite uburenganzira bwo kujya mu ishyaka afite uburenganzira bwo gukurikira mu ishyaka nta muntu rero itegeko nshinga rero biduha nta muntu rero wundi umuntu asaba uruhushya nawe ikindi wenda ngira ngo uvukeho kigendanye n'icyo cyo kuba n'uruhurirane rwo kuba utari umunyapolitike harimo no kuvuga ko uri umuterabwoba donko ikihebe ukaba ariko mbivuga kuko ugereranyije nk'urugero yatanze urugero rwo kuba Osama Ben Laden nta munyamakuru wakagombye kumuha interview nkeka ko buriya mu buryo butaziguye ari twe baba bavuga tuguhe interview bashaka kugaragaza ko nta munyamakuru wo mu Rwanda wakaba yavugana nawe ngira ngo ni wareba wasesengura wafite ubwenge wese yabibona ni ibintu bigaragara ariko nkeka ko urwo rugero rw'ubwabo ntirwumvikana kuko Osama Ben Laden hari abanyamakuru benshi bamuha interview ba CNN ngira ngo hari wenda ariko umuntu akibaza ni byari bikwiye ko umuntu agufata muri urwo rwego rwo kuba umuntu yakugeranya na Osama Ben Laden Tom twe kumuta nk'igihe kuko ni umuntu wivugira ibyo yishakiye n'igihe ashakiye ikimuranga ni uguteranya abanyarwanda kandi uwo murongo twarawurenze twebwe turi mu kubaka abanyarwanda bashyize hamwe we ni imbohe y'amateka umuntu yari imbohe y'amateka ntabwo umuha umwanya muyo muvuga ngo ni umushakashatsi reba nta muntu w'umushakashatsi uvuga ngo Ben Laden nta muntu wigeze umuha interview azajya gushaka CNN mu 1997 yahaye Ben Laden interview donko niyo mpamvu ntamuha agaciro kuko avuga ibyo yishakiye ibyo yishakiye navuga uko abishaka nta kuvuga rero ngo abantu ntibakambe interview nabivuze Tom Ndahiro n'umuturage w'umunyarwanda kuko nanjye ndi umuturage w'u Rwanda donko rero nta munyarwanda ushobora kwicara hariya ngo mvuge ngo mwebwe abanyamakuru ndabasabye muzajye kwa guha interview Ingabire ntabwo ibyo ngibyo ibyo ngibyo ni iby'abayivugira we aho yicaye ubwo yabivuze biranyutse afite Tom Ndahiro yari afite akaboko karekare muri dosiye yanjye niwe wagiraga inama ubushinjacyaha
bwanshinjaga na dosiye byinshi nibo babitora nabwira bose mutari ibintu byatomu vurema muragira ngo birabamarira iki hari nige najya uruka ko bari barashyize aho kondisiyo ko ngomba kujya guteza kashe ku bushinja cyabo cyaje nigeze kwinjira mu biro by'umushinja cyabo umwe nsanga natomu arimo ndabwira nti urimo kukugira inama ndabwira nti bizamara justement nawe cyo cyo turi mu rubanza yaranshije ngo ingabire impamvu ntabimenyetso dushobora kugaragaza bya by'ibikorwa bye byiterabwoba ngo nuko ngo ari ku rwego rwa Ben Laden azikubisha eh ese noneho nduvuga ngo bivugwa hari namateka yaje ndabwo rero nyine tawumunda nibyo mbivuga tawumuntu wo mushinja cyaha bari close ndakubwira ko namusanze mu biro bye ngabwo niwe barimo kugira inama uri muri ati gihe cyawe donc kujya tawumu biraswe ubwo urumva niwe mushinja cyaha ushinja nawe ravuze ngo ni Ben Laden ngo niyo mpavu dashaka kugaragaza imigezo bya ariko ibyo kurega umuntu ugomba ko ufite imigezo utanga ntabwo uvuga ngo nabivuze ngo kuko ari umuntu ahanga nka tawumu nka Ben Laden akaba yabihishe niba ntabifite ntabyo ufite muri kiko niko bigomba gukora nubwo inkiko zangatiye akunjya ndibutsa abantu ko ari kiko nyafurika rwagaragaje ku byo byose itagombaga kubaho ubwo rero byatomu nta ariko hari abantu batajya bashisobanukirwa icyo kintu cy'urukiko nyafurika rwa rwa East Africa oya ntabwo rwa East Africa urugero uzi ko Afrika yose ifite umuryango uhuriyemo ubumwe bwa Afrika uwo muryango w'ubumwe bwa Afrika rero rufite amashami menshi banifuje no gushyiraho urukiko nyafurika rwarangwa n'uburenganzira bwa muntu kuko iyo uwo muryango umwe bwa Afrika ufite icyo bitabashije amasezerano arengera uburenganzira bwa muntu ba ibyo gihugu kiri abihugu bya Afrika byose birimo banasinye banemera ni kuvuga ko ayo mategeko rero iyo yishwe bashyizeho urukiko rwo kugira ngo niba ayo mategeko hari umuturage igihugu cye ubuyobozi bw'igihugu cye umurenganije ukica amategeko icyo gihugu cye cyasinye ashobora kuba yajya kurengera urwo rukiko ikibabaje nuko ibihugu byinshi ntabwo byari byemerera abaturage babyo kuba bashobora gufata urwo rukiko bakajya kururegeramo ariko hari izindi nzira zitaziguye bashobora kunyuramo ziziguye nabo bashobora kunyuramo zo kuba bashaka imiryango hari uburenganzira bwa muntu mu bihugu byabo cyangwa indi akarizo zitanga ikirego ariko mu byo ni procedure ndende ubundi igihugu cyasinye umukuru by'umuturage wacyo kirega nkanjye igihe nagiye kukiregeramo nageze amahirwe ari ibintu gahunda z'Imana nemera Imana nkunda kubivuga gahunda z'Imana ntabwo umuntu abazinze ndimo mbonana muri Cour Supreme ngiye ndarabwiye nti kandi ndimo ndaburana kujya ngo ndangize umuhango kuko nzi ko ntashobora gutsinda hano ariko nitujya kuri netre ntekereza ko nzabatsinda hanyuma ndanarangije gukora muri Cour Supreme u Rwanda rwari rutarasinya ayo mategeko rutaraho uburenganzira abaturage barwo baba barayasinye narangije kuburana bayasinye banchira imyaka 15 bituma mpitangira nshobora guhita ndega u Rwanda mu rwo rukiko nyafurika nyafurika noneho ikintu cyantangaje urubanza rwanjye rumaze kugeramo u Rwanda rwavuze ngo no ntabwo narangije inzego zose z'ubutabera ngo nagomba kugeraga kwa kumuvunyi ariko umuvunyi ntabwo ari urwego rw'ubutabera ariko inzego z'ubutabera ntabwo umuvunyi ari urwego rw'ubutabera nyuma u Rwanda nyine ruvuga ko nta kurigije ayo mategeko mbanze nyine kurigira umuvunyi twe twerekana ko umuvunyi atari urwego rw'amategeko urukiko rufata umwanzuro ruvuga ko urubanza rugomba gukomeza hanyuma bigeze hagati nyine ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwikura mu rubanza ariko nabwo nako usibye kwikura mu rubanza rwahise runavuga ruti nta nubwo rutarokora na bwa burenganzira bari bahaye abanyarwanda bwo kuba baregera urwo rukiko mu bikwiye mu rubanza ariko urukiko ruravuga ruti mwikuye mu rubanza ingabire yararangije gutanga ikirego kuko bari baranashubije urumva leta yari yaranashubije ku myanzuro natanze bafite bari bayishubije ariko ntegeza ko bageze hagati bagasanga nyine hari aho amategeko azabagonga kuko hano amategeko umucamanza abanashaka kuyatusobanura uko ashaka ariko muri urwo rukiko ni nayo mpamvu ntekereza uwo muryango wa Afurika urushyizeho ni uko uzi ko hari igihe ubutabera bukoreshwa mu nyungu za politiki cyangwa mu nyungu z'umuntu ku giti cye cyangwa mu nyungu zindi niyo mpamvu bashyizeho urwo rukiko kugira ngo uri umuturage wumva yakandamijwe kandi hari amategeko umuryango nyafurika ushobora kumurengera bayashyireho noneho bamurengera nuko muko nagiyemo nuko n'urwo rukiko rukora nagize amahirwe nyine rugaragaza ko nafunzwe ntiragomba gufungwa rucanitse na mande ruravuga ruti ubuyobozi bw'igihugu cyawe bwaragufunze ugomba kuzaguha mande ya miliyoni 65 ntazo nari nahabwa ariko kubera ko bari mu cyemezo cy'urukiko bavuze bati nyuma y'amezi 6 turahabwa amafaranga hari inyungu zigomba kuzajya zijyaho leta rero kubera kutajya yambura ubu ndicaye ndicaye ngo nge ndabara inyungu gusa igihe leta izahagarashize se amatandatu yarashize ko ni icyemezo cyafashwe muri mu kwezi kwa 11 kwa 2018 iyo bitabaye se leta ntibyubahirize
leta burya ntago yambura icyemezo cy'urukiko ni abari ndakuka hama na leta ntago yambura ubwo hari igihe nyine nzayabona binavuza yuko ubwo bivuza yuko nubundi ibyaha byose wakurikiranwagaho wabigizweho umwere cyangwa wabihamijwe n'ubutabera Noi non abbiamo bisogno di tabù, non abbiamo baracci a mandi, non abbiamo bisogno di tabù, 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 non abbiamo bisogno Non devo dire che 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 non kuzana donc hari ibintu byinshi tajya kurya terrorisme yajya 2008 ukazana ngo ingabire yahuye n'abantu bo muri FDLR cyangwa avuganye n'abantu muri FDLR 2003 donc hari ibintu byinshi bazanye ku buryo tumaze kubyerekana twereke urubanza rwo bwo kugomba gutaruhagara icyo gihe ndibuka n'icyo gihe umucamanza wari uhari yararakaye atukana n'abavoka banje ah urubanza rwanjye rimwe na rimwe ndwibutse nsanga n'icyatsi wowe batako n'abavoka banje kubera ko nyine yatukwari donc bari ni nk'abavuze bati twamaze ukwezi bagushinja ibintu mwebwe muzi ko ibyo bintu nta gaciro bifite kuki mutabivuze imbere ariko ntago twari gucama ijambo kuko twa dutegereje ko ijambo ryacu turi habwa ntago twa dutegereje procureur yafashe kwezi kose nshinja ariko twebwe dufata umunsi umwe twerekana kuri byose yanshinjije nta na kimwe cyubereje itegeko ingingo zo mu Rwanda zanga kubyemera ziranga zica amategeko nkano niyo mpamvu rero navuze nti niba bisha amategeko nkana arahandi ngomba kuzajya kwerekana ko amategeko yishwe ko amategeko agomba kubahirizwa doko rubanza rwangi rwabe rutaragombaga kubaho doko twataye igihe cy'umwaka wose ku rubanza rwangi rwafashe amezi atandatu muri hotel kuru amurufata amezi abiri yo ku rwiga no kurusoma muri kuru supreme twafashe amezi atatu twongeraho no kwezi kumwe cyangwa nanone abiri yo ku rwiga no kurusoma urumva kwataye igihe cy'umwaka wose ku rubanza rutagombaga kubaho tunko urumva rero ni namafaranga babataye ni gihe babataye bagombaga kuba bakora ibindi tuzuko bafite imanza nyinshi ugasanga hari imanza bashyizeho zitagombaga kuba ngo urwanya rwagombaga ruhagarara icyo gihe bikarangira ngakomeza ubuzima busanzwe ama ugakomeza kandi kase ariko urumva twataye umwaka w'ubusa hanyuma umuntu aribaza mu myanzuro yari irimo no kukurekura wari urimo hanyuma niba wari urimo oya ntahita yibaza uki wa warasabye imbabazi oya ntabwo kundekura wari urimo kuko urwo rukiko cyo rushobora gukora no gusuzuma rukerekana ko amategeko ya atubahirijwe noneho rugasaba icyo gihugu bwacyo kuba ricyo mbese ngo gushyira igihugu imbere y'inshingano zacyo babwira ati ibintu byakozwe byose ntabwo ari byo ndaruko inshingano ngo mukora kuko ntabwo rufite icyemezo cyo kuvuga ruti uyu muntu ni mu mfungure hari ka special zimwe na zimwe ngo hari ka special twa twashingiye ratwe tunasaba ngo bigende muri rwego hari mu Tanzania byabaye ku bantu babiri ntekereza gusa muri Tanzania n'umuntu muri Angola ariko babyabaye kuko bari bafunzwe muri condition navuga zitubahirije uburenganzira bwa muntu donc urumva ngire naravuye mu kato nzabuze cyo gukoresha ngo ndabuka kato n'umufungure cyangwa iki donc abantu bafunzwe mu buryo bunyuranye donc navuga mu buryo wenda bakorerwa torture mu buryo bafungiye ahantu hawubuvumo cyangwa ameze nabi icyo gihe ho basaba byanze bikunze ko batabavanwa muri zo condition nabo bibundi yatari muri izo ngi cyo gihe rukiko icyo dusaba no kubwira igihugu ati ibi mwakoze ntabwo ari byo mufate responsibility zanyu ariko igihugu akora icyo kibigena ni nkuko nasabaga ko ari amategeko amenye namwe nasabaga kwahinduka kuko ari amategeko bakoresheje mu rubanza rwanjye ibuka ko na mbere nkiri no mugiburano muri hote kuru yari nasabye kwitegeko ingenga itegeko rihana icyaha cy'ingenga bitekerezo risubirwamo kubera ko ntabwo ryari itegeko ryumvikana ni itegeko abantu bose baravuze kenshi ko rigomba guhinduka mbona n'ubu ryarahinduka uko biri kose nibura ko biri uyu munsi iriraho ntabwo ari kimwe n'iryariho igenge naburanaga rya 2003 cyangwa 2008 ntabwo ryari rimeze neza arimo amagambo mesha tumvikana kuryo tunaburana ngira nabanje gusaba ndabwira nti munsi bantu ngenga bitekerezo ya genocide n'iki kuko nabanje no kubisaba nkiri no mu bugenza cyaro kuko umugenza cyarambwiye ngo ufite ngenga bitekerezo ya genocide ndabwira ngenga bitekerezo ya genocide n'iki arambwira ati uretse mu bibazo bumva
arambaza ndamusubiza nayo ndabwira ko ngiye gutegereza je nsenye ashaka kunyisubiza tugeze muri kigo ndabwira ati mbere yuko nisobanura icyo cyaha rifa ko mbanza kumva ni iki kuko wiregura ku cyaha wumva dusanga icyo cyaha nacyo n'umucamanza adashobora kukinsobanurira ati muzaje muri hote ku muri kuri supreme icyo gihe rubanza twara ruhagaritse mbanza gufata kuri supreme ndeyibaza inyenga bitekereza je genocide ni iki icyo banshuje ambwiye ngo na Rupene ngo mu Faransa ngo apfubye genocide y'abahudi ngo na wagahano ikibazo ntabwo ari icyo nitegeko rigomba kuba ryumvikana risobanutse kuburyo ugomba kurishyira mu bikorwa donc ugomba kwirinda kuba muri cyo cyaha agomba kubazi itegeko rivuga rihera ha rikagarye ibikorwa rihana ni bihera ha bikagarukira ariko ngo umuntu afite nyanga bitekereza udashobora kusobanura iyo ari yo ni ikihe cyaha ni icyo umuntu aba yakoze cyangwa yavuze ko rivuga ngo nsubirwe bitekerezo bisobanurwa bitekerezo by'umuntu se wabipimute wabihanute wabi ndako nabo ryari risobanutse ubwo rero iryo tegeko twasabaga ko rihinduka usubije ko n'ubundi hano bari barihinduye ariko ari n'itegeko ko ndagukoresha kuri opposition none ubu bari gize ikintu none n'ubundi kidasobanutse ari tegeko bakunda gukoreshaho ryari itegeko ingingo 419 niba nibuka neza mu gitabo gihana ibyaha cyo kuvuga ngo ubugizi bwa nabi bwo kwangisha abaturage ubutegetsi buriho bakabyita ikintu kitwa insurrection. Aro insurrection uwunda handi ni ukugenda ugafata nkafata nkano ntuye cyangwa afata abantu hirya no hino habwa ni muhaguruke wone tujyara ku riri paroma cyangwa se tujye ku rugwiro dutere akavuyo dutere amabuye dutwike tugire gute. Iyi ni ya insurrection. Cyangwa se mugahaguruka mugavuga muti twebwe hano turadekaraye nta muntu uzongera kunyura hano muri Remera nahacu tugatanye tugafata imbunda tukajya tutukara. Iyo ni bita insurrection. Ariko umuntu yicariye we uko turimo tuganira amahoro nyizuka muri gen selection ntago ntago bishoboka ntago byo bintari byo icyo kintu ntekereza ko hari na raporo y'umuntu ugeze kuzina ha waro yari ntumwe dasanzwe ya ONI munyakenye twaga nitwaga ndera zina ry'inda ryibagiwe ariko nacyo kintu yari yagisabye icyo kintu gikunda kugaruka iteka mu mategeko aha ni byaha mu Rwanda icyo kintu kiri mu bintu dusaba ko cyazahinduka kiri mu mategeko buruko buri gihe uravuga ngo nzabikora ariko nzabikora iri mu projet y'amategeko dufite mu gitabo mana byaha ari muri bya bindi bituma tubona amanota mabi kubera ko arimo adasobanutse neza agatuma abantu baya ashobora kudongo uburyo bwo kuyasobanura uyahuza n'ibikorwa urega umuntu bikaba byatera urujijo bigatuma nyine umuntu ashobora gukoresha uko abyumva ibyo rero ukoresha uko byumva ugaha abandi bantu bafite ubwisanzure mu gihe none usore bikorwa no kubihuza n'itegeko arakubwira ati ibyo bintu ntabwo ari byo ndoko ugasanga biri muri bya bindi rero nyine usanga kuko nujya kureba ntekereza ni muri kira kigereranyo ntekereza ko bavuga ibyo kuba abantu bisanzura amategeko aharasobanutse nabyo biri byo twabonyemo amanota mabi kandi nyamara dufite abantu bahaza amategeko neza bashobora kuyasobanura neza tugakora amategeko asobanutse ataduhesha amanota mabi wenda cyo katwe tukireke aho ngaho tujye kukirebana n'ibintu biri kuvugwa muri iminsi aho usanga abantu bavuga bati ingabire yanyuranyije n'uko nibyo ye yavuze muri 2010 aho babishingira kuri interview zo kujyana n'ibinyamakuru bitandukanye wenda twavuga niyo nta kuvuga mvuga ariko ikibazo bivuze kucyumva nuko bavuga ko wavuze ko FPL yasabye donc yakoze ibintu bikomeye byo kutihorera bamwe rero iyo babihuza ubwo wenda nta wamenya icyo babashingiyeho baravuga batari ko ngabire muri 2010 yavuze ko hari urwibutso rumwe hakagombye kuba n'urundi bakibaza bati se abakoze ibyo bikorwa bo wabashyizeho muri iminsi ubwo bahita babihuza no kuvuga ngo Raisa yaje mu Rwanda wumvikanye na FPL FPL yarakuguze ntabwo ugitanga ibitekerezo byawe nkuko bari bakumenyereye ugasanga na harimo ababivuga gutyo bagukurikiranaga ariko ukabona ko basa nk'abatangiye gucika intege bavuga bati ngabire aratugambaniye ngabire donc bumva ko kuba wavuga gukorana na FPL wenda cyangwa se mwanakorana cyangwa se hari nibyo yaba yarakoze tagomba kubivuga ahubwo ugomba kuvuga ibindi bashaka nawe ibyo bintu nibyo ni kubifata ayo makuru warayakiriye se warayumvishije we maze iminsi mbibona abantu benshi batangajwe no kubona umwana wanjye aza kunsura ariko ndagira ngo mbanze mbwire abo bantu mbishyire mu mwanya wanjye nk'umubyeyi umaze imyaka 10 utabona umwana we
Donc ubumve ko kuba nare ku mwana wanjye akaza mu Rwanda nta gitangaza kirimo. Kuko Rwanda nange ndurimo. Donc hari ikintu abantu bagomba kumenya Rwanda nange ndurimo niba ndurimo rero umwana wanjye akaza kunsura nta kibazo. Icya kabiri nta muntu nagambaniye. Nta muntu. Ndi kumwe n'abarwana shaka muri Darufa ntago ndumva nta urambwira ngo namukamba. Politike y'ishaka ryacu duharanira ubwisanzwe kuri umunyarwanda turacyayikomeje nicyo tugiharanira. Yuko umunyarwanda wese agira ijambo mu gihugu cye akagira ijambo mu bimukorerwa abanyepolitike bakagira ubwisanzure akabitera mbere rigera kuri bose ayo mahame y'ishyaka ryacu Darufa turacyayaharanira ntabwo ndajya ku ruhande nta muntu rero nta muntu rero nagambanira ntawe abantu kuvuga ngo nayobotse FPL ntabwo ari byo kuko ndifite ishyaka ryanjye rya Darufa umurinzi ntabwo donc yashaka kuyoboka FPL simba narashyizeho ishyaka nari kujya gusaba kwinjira muri FPL donc mfite ryanjye ishyaka abantu kuvuga ngo ntabwo nshobora kuvuga ko hari byo FPL yakoze cyane kubirebana n'ibyabaye mu myaka yashize ndagira ngo mbwire abantu ko tugomba kureba nje munze kuvuga abantu tugomba kureba kuri kwamateka tugomba kureba kuri kwamateka yacu ukwari takuyahindura nta nuko yapfubye nta rimwe nigeze nje mpindura kuko impamvu mvuga gutyo nuko nzi kwamateka y'igihugu cyacu kuyemera ukwari nibyo bizanadufasha kuba ku Rwanda rukomeye iterambere rikomeye umutekano urambye mu gihugu cyacu bizagendera nuko dufata hame yacu na mateka yacu ukwari no kuyemera ukwari rero abantu kuvuga ngo naravuze ngo FPL ntabwo yihoreye ntegeza ko abantu babyimvisha icyambere cyo ndagira ngo mbanze mbwire abantu abanyamakuru mwe muza kundeba hari ukuntu wende mukunda gushyiraho titre ya yindi y'ikiganiro mukayiha ikintu mwumva kiri gushitura abantu noneho bigatuma abantu bamwe aho kubanza kumva ibyo umuntu yavuze bagahita bagenda bakareba titre bagahita bavuga bati ah ingabire yatugambaniye ntiyumvishije ibyo nasobanuye yabanje kuvuga ngo ingabire yatugambaniye kuko muri ibyo biganiro byose ndumva narabisobanuye neza bihagije donc bafata umwanya nabyo bongera bisubiremo ndasaba abantu discours inavuze nicyo segaye nkundira technology discours inavuze rahari kuri YouTube abantu bashaka kwishaka discours ya ingabire yo kugisosi donc ndagira ngo nibutse abantu genocide yakorewe abatutsi yemejwe na Loni ntanubwo ari n'ubutegetsi bwa FPL bwayemeje kugira ngo abantu baje batazajya bibishye ni Loni yakoze enquête yari yobowe n'umuntu wo muri Senegal niba nibuka neza waje mu Rwanda bigitangira rwose araza aravuga ati ari bibirimo gukorwa anasubirayo harakanama kihari kashyizweho na ONU gakukirana ibyakorwaga mu Rwanda hari raporo zinyuranye za ONU abantu bashobora kuzisanga kuri internet ziriho hari nka raporo ufita S akarongo 1994 akarongo 14 2025 iyo raporo irahari hari n'izindi zinyuranye ntabwo zisinze buka mu mutwe rwaje zigihe hari icyemezo cy'urugishyira cyabone cyari urukiko rurarukiko rwa rusha rwahanya bageze bakoze ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi ndetse rwanagombaga no gukora guhana abakoze ibyaha byibasiye inyoko muntu ibyo bintu ntabwo urukiko rwabikoze mu maraporo menshi nagiye nkora mbandikira mbabwira nti mwa misiyo yanyu mwari mufite ntabwo mwayigeze kuko yemegeraho bari kwamufashije abanyarwanda kwiyunga izo raporo rero yuzisomye bavuga impande zombi za Rwanda rw'ubutegetsi ni kuvuga FPL ikireta arafata ubutegetsi n'ubutegetsi bwari kwicyo gihe bavuga ko uruhande rumwe rwarabari ku butegetsi mu Rwanda bakoze ibikorwa bya genocide yakorewe abatutsi bavuga ko uruhande rwa FPL rwakoze ibikorwa bihonyora uburenganzira bwa muntu kubahuta donc izo ni raporo zera ntabwo ninjye bazihimbye ndi mu rukiko n'ibyo bintu narabigaragaje mbivugira mvuga nti kugisosi navuze ibintu bikubiye mu maraporo yasohotse nge ngasaba ko kugira ngo tugere ku bwiyunge nyabwo nuko amateka yacu tuyemera ukwari nta kuyahakana ariko kuvuga ngo ingabire ngo aravuze ngo FPL ndagira ngo mbwire abantu tujye mukuri hari umuntu umwe wampaye urugero rwiza aravuga ati ngiyewe iwacu twari muri zone ya Tirikwazi data yarashyizweho na Tirikwazi kugira ngo bumuyobozi ingabo za FPL zaraje zinjira iwacu mu rugo zihasanga data twara turabahutu bari banabize uko baje nyine bazi ko data yashyizweho n'abafaransa muri iyo zone ya Tirikwazi kugira ngo abaruhe hayobora ariko ntabwo batwishe iyo bashaka bari gusiga batwishe umuryango bakawurangiza donc nicyo mvuga hari ikintu abantu bagomba kwemera donc ntitugafate ndabyumva hari abantu bababaye hari abantu bafite umujinya njya mbwira abantu nange FPL yaranyiciye mfite mama wacu
wishwe n'umugabo we nabo mu muryango we bari mu ruhengeri bari iyo mbivuga n'icyo nubwira abantu nako tugomba kumboheza amateka hari byabayeho abantu FPL hari abasirikare ba FPL bishe rwose hirya no hino mu gihugu ariko ndagira ngo mubwire abantu ese ko abo bafaransa bari bagiye nabo basirikare mwavugaga ngo barabarinze bari bayituvye tubivuge uko biri babahutu bari basohotse FPL yafashe igihugu iyo bashaka kumara abahutu ntibari kubamara hari umuntu wari uhari zo kubatangira niyo mpamvu mvuga rero nti iyo hataba iyo haba umugabo w'intege nke muri kiriya gihe bashoboraga kubikora bikarangira byabayeho kuko ariko habayishyizwamo n'imbaraga Perezida Kagame na FPL bahara aho bageze bashanga bagomba gushyira imbaraga kugira ngo ibyo bintu bihagarare ntabwo ari ubuyobore n'igihugu kidafite abantu sesa abantu bagomba kubyemera icyo kintu niba cyarabayeho tukagifata mukuri hari ubwo bwicanyi bwabayeho ariko hari n'imbaraga zabo rero bwabati ibi bintu ntibigomba gukomeza ibintu biragomba guhagarara ibyo bintu ubishimiye umuntu kuki abantu bumva ko waciye inka mabiri ndagira ngo abanyarwanda niba dushaka kuba ku Rwanda rw'amahoro niba dushaka kuba ku Rwanda ruri mu bwiyunge niko kuri tukwemera doko umuntu ntakomeze ndabyumva abantu bwo ndafite abantu babo bishwe nabo bantu ba FPL barahari ntabwo mbihakana ndanabivuga ndarababwiye ko nanjye ubwanjye nitanze urugero ariko ntabwo tugomba kubimbokeza amateka niba dushaka gutera imbere twe gukomeza kuvuga ngo bari abantu biri abakoze ntabwo bishoboka ndagira ngo mbwire abantu hari abatutsi biciwe umuntu agasigara ari umwe nta muntu numwe asigaranye nyamara uwo mututsi uyu munsi yemeye kubabarira wa wundi wamwiciye barongera barabana none se abo bantu bakiri imbohe z'amateka bavuga ngo FPL yaratwiciye ingabire ntagomba kuvuga ko ari ikiza bakoze barumva niduhera muri ibyo bintu tuzubaka na rimwe u Rwanda tugomba kuva ku bintu byo gutekereza ngo bari batumye dusohoka tuzasubira yuko nabo basohotse u Rwanda abanyarwanda uyu munsi ndagira ngo basabe ikintu kimwe twarakomerekejwe mu mitima imitima y'abanyarwanda yarakomeretse hari abantu wenda bungo bakize bafite inkovu ariko bakize hari abandi bagifite ibisebe biraho ariko ibyo bisebe tugomba kubyomora kandi tukabyomoza ukuri tureba imbere tuvuga tuti twuba ku Rwanda rwa buri munyarwanda wese ari uri mu gihugu ari uri hanze twese tuvuge ku Rwanda ni umubyeyi umwe dufite uduhetse nta rundi Rwanda tuzabona umunyarwanda nta rundi Rwanda azagira guhitekereza rero ngo nzagira amahoro ariko uri ya munyarwanda wundi atagihari ntako bishoboka wemera uko Imana yamuremye umuhe nawe icyo cyubahiro menye ko ari umunyarwanda nkawe ibyo bikomere byawe ugerageze bizomurwa nuko wababariye bizomurwa nuko wagize imbaraga zo kubabarira noneho ukavuga uti reka dutere intambwe noneho utekereza uti abana ndimo byanda cyangwa se babantu bakuze uyu munsi dutekereze ese turifuza gusigira abana bacu abuzukuru bacu bazadukomoka ko tashaka kubasigira uruhe Rwanda turakoresha kubasigira u Rwanda se rwabone batekereza ngo ndahari wowe jo uzabe wagiye nange mbe naje tugomba kubasigira u Rwanda buri munyarwanda wese ari mu gihugu ari hanze avuga ati kirane igihugu cyanjye kijyamo nta kibazo na nshobora kugishoramo amafaranga nta kibazo nshobora kukisanduramo nta kibazo ari abari ku butegetsi ari n'abagifite ibikomere bavuga bati ngabere ntakavuga ibi ndagira ngo bose basabe twese tugire ikintu twigoma gikomeye ndabasa ni ikintu gikomeye ntabwo ari ibintu byoroshye ni ikintu gikomeye uri wese agomba kwigomwa kugira ngo dutere intambwe yo kuba ku Rwanda umunyarwanda wese yibonamo ndagira ngo mbwire abantu bavuga ngo ingabire ntakavuge ko FPL tihoreye ibyo byabayeho ariko habaye imbaraga zo kubihagarika nanone kuko iyo bikomeze hari abantu benshi baba barapfuye hari gupfa abarenze barambwira bati wibagiwe Kibeho wibagiwe Kongo ibyo ntabwo byibarirwa birahari biri no muri ya maraporo yose mvuga birahari ariko ntabwo tugomba kubimbohe z'amateka bano mugifite ibikomere rwose ndabumva akababaro kanyu ndakumva rwose ariko ndagira ngo mbasabe nimutatanga nimutagira umutima wo kubabarira ibyo bikomere muzabigumana kubabarira burya birabohora nuko ari impamvu mvuga nta mubabaro gifite nanagenda gifite kubisha abantu b'umuryango banjye muri FPL nuko bera yuko nabababariye niba mvuga abishe musaza wanjye bo mu gice cy'intera hamwe nuko nabababariye nuko iyo babariye abantu bituma utera intambwe kumfita amahoro biguha rwose gutera intambwe bigatuma ufita buka kubaka amahoro ariko ukomeje izo nzika mu mutima wawe ntabwo bishobora kugera aho bigera nakubwiye nkunze kubwira abantu ngo bajye barebera kuri Afrika du Sud Afrika du Sud yabaye ibintu bikomeye abirabura barishwe bikomeye nakundagira ngo nibutse ko ari Mandela ari na Peter
bari kumwe wayoboraga icyo gihe bose bahawe igihembo cy'amahoro kuki bahawe igihembo cy'amahoro nuko buri wese agombye kugira icyo yigomwa kugira ngo bibuke Afrika Afrika du Sud yunze ubumwe aho abirabura n'abazungu babanye mu mahoro nta kibazo haracyari ibazo bagomba gukemura ariko nibura hari intambwe bateye hari icyo buri wese wumvise ati ikintu cyo kwihorera ikintu cyo gukomeza kubika inzika ntabwo gishoboka niyo mpamvu wenda twe dukunze kuvuga no muri proposition dufite ya politiki tuvuga tuti haragomba kugira komisiyo y'ubumwe ishingiye ku kuri n'ubwiyunge ituma abantu banyura mugira yo muri Afrika du Sud abantu banyuramo bagasa n'abamesa imyenda bya bindi mu kirango tuvuga gusa sinzobe none umuntu ugifite iyo ngingimira niyo cyo gikomere akaza akavuga ibye n'uzi ko yabikoze akaza agasaba imbabazi njya mbona hari abantu bavuye muri FPL b'abasirikare bari hanze bavuga bati gikoko byarakozwe twarabikoze n'ibiki byose ibyo rero ntabwo bagomba kubivuga bari hanze byakabaye byiza dufite iyo komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge abantu bakabivugiraho ngaho noneho abantu bagasasa inzobe noneho abantu bagifite ibikomere wenda byakomoka bigakira tugakomeza ariko ndanyamusa y'abanyarwanda twe kubimboza amateka n'itubimboza amateka ntabwo tuzuvuga ku Rwanda ruzima nge ndifuza ko twubaka ku Rwanda ruzima n'intambwe ikomeye abanyarwanda twese tugomba gutera ukemera kuvuga uti byambayeho ariko niba ntashaka ko abana banje cyangwa bankomokaho bazabaho bakababazwa cyangwa bakabara nkuko nange nababaye cyangwa akagira abandi banyarwanda bababazwa nkuko nange nababajwe hari ntambwe ngomba gutera ari cyo ngomba kwigomwa uwo mujinya mfite ubwo burakari mfite uwo mubabaro mfite ngomba kurambika hasi nkavuga nti ndababariye ni imbaraga zituruka ku mana nyakugenda kizitomeye ngo navuga gati niwe ugeze kumbwira ati kubabarira ni impano y'Imana ntabwo ari ibintu umuntu yiga abantu abasenga dusengera igihugu cyacu kugira ngo abantu bababarire babikuye ku mutima kugira ngo dushobore kugira igihugu cy'amahoro wenda kuri icyo twari turi kuvuga kigendanye no kubabarira kigendanye no kuba abantu bavuga bati FPL yarakuguze ibyo wagerageje kubisobanura birumvikana ariko hari ikindi kintu winjijemo ngira ngo abantu nabo bagisobanukirwe wenda tuganire no ku musozo w'ikiganiro cyacu muri uko gutanga imbabazi hari nabo bavuze uti hari abasirikare ba FPL bari hanze bavuga bati koko byatwara bikoze byo mu ntambara ariko hashize imyaka 26 mu buryo bwo kumva ko abantu bababarirwa harimo n'abajenosideri banababariye baravuga bati abari bafite imyaka ingahe barabababarira barataha abasabye imbabazi bagejeje no kugaragaza ibintu barababariwe barataha birarangira ariko twongere twibuke ko mu bantu bakoze ibyo byaha harimo n'abari mu butegetsi cyangwa se mu buyobozi bw'igihugu kugeza kuri isaha bashobora kuba barimo ashobora no kuba harimo n'abasirikare bakomeye bari bahari none abo ngabo ntabwo bazavuga bati reka tugume ku butegetsi tubugumeho kugira ngo dukomeze ibyo byaha kuko wibuka ko wanatubwiye ko hari raporo wahaga urukiko rw'Arusha ubabwira uti hari abantu bakoze ibyaha by'inyoko muntu bari mu ntambara bari kubohora igihugu reka tubivuge kuko hari n'umwe mu basirikare uherutse kubivuga wari umusirikare mukuru wabivuze aravuga ati ingabo za FARC zarazaga zikazana n'abaturage ati twebwe badusangaho turi mu myobo tukarasa ati twarasaga abasivile tutabizi ibyo urumva ko byabaye none uwo muntu uri mu butegetsi azi neza ko ibyo bintu byabaye ntazavuga ati ntago nzabuvaho nzabugumaho mpaka mbupfiriyeho akaba nibyo musaba bya demokarasi bitanagerwaho mu gihe wumva yuko nibaramuka baretse ubutegetsi bazabazwa ibyo byaha kubabarira bizagarukira hehe murakoze icyo ni ikibazo cyiza cyane niyo mpamvu ngunze kubwira abanyarwanda ngo twe kubimboheza amateka kuko nyine niba umuntu yumva ko uri kumutsindagira hariya ahantu habi nyine azirwana abo mu buryo bwose ubwo ariko bwose niyo mpamvu mvuga ni uyu munsi udashaka uburyo twubaka igihugu cyiza twubaka igihugu kirimo demokarasi donc muri uko kubabarirana no guhana imbabazi abanyarwanda twarekanye ko dufite umutima mugari wo kubabarira natanze urugero mu kanyara rw'umuntu uba wariciwe abantu be ariko akongera agashobora kubana n'abamwikiye n'urundi ruhande narwo rwabikora ubu se tuvuge hashize imyaka 26 ibyo bintu bibaye ubu tuvuge bazanye bakambwira bati ngabire umuntu wishe nyoko wanyu n'umuryango nabo bari kumwe bose nguyu uribwira ko ngenda kuri kuvuga ngo ntaje muri gereza kumara mikizi imyaka 26 irashize nuko abanyarwanda nabo mvune mu kuvuga niba dushaka kubaka urwanda rwiza ari nambwe tugomba gutera bera duse ibintu bikomeye ndongera ngaruke ku rugero rwo muri Afrika du Sud muri Afrika du Sud harimo hari byaha byakorewe nyine abirabura ariko abo babikoze kugira ngo bashobore kubaka ubumwe bw'abantu bo muri Afrika du Sud ntabwo babira bavuze ngo mubanze mubafunge mubagire gute
baravuze bati tujye muri iyi commission turamesera turasasa inzobe abantu basaba imbabazi amabandi baba babarire hanyuma dukomeze twuba kandi mateka mashya. Icyo nifuza nuko abanyarwanda bumva ko tugomba kubaka amateka mashya, ntabwo tugomba gukomeza kuvuga ngo barana abayobozi bari hariya bagize uruhare mu bwicanyi none twebwe ntabwo dushobora kugira ikintu na kimwe twumva, ntabwo dushobora kuvugana nabo. Nituguma muri ibyo nkunze kuvuga ngo ubuhorahore bumara imiryango, tugumye muri ibyo none se nta bantu bakoze jenoside bandi umunsi batari bafatwa batari bafungwa na n'ikigo nuko kuri urwo ruhande rundi hari abatari bafatwa batari bafungwa, none se uyu munsi dukomeze kujya kwirirwa abantu bahigana ese nicyo cyabari igisubizo? Nyasanga atari igisubizo, ku bwanjye nsanga atari igisubizo. Hari umuntu uvuga ati ntabwo byoroshye, nge nsanga FPL ikintu yakora nuko yatanga rugari abantu bafite ibikomere byabo bakabivuga, nge mbivuga neruye baramfunze kuko nabivuze neruye ndi no mu rubanza nge narababwiye nti ariko ngo ngiri mu bugenza cyabo nabwiye umushinja cyane mwitangaza amazi iminsi mbivuga nagiye hariya za ndera nagiye za jaba n'abantu bakanyereka ahantu abantu barasiwe n'izo ngabo za FPL abantu biciweho nuko nibareke abo bantu bavuge babivuge bise amfite icyo kintu nyitekereza kizomura ibikomere by'abantu. Icyo gihe ndi mugenza cyaha ko twavuganaga turi babiri gusa ndavuga twari batatu ndavuga bagahari yarambwiye ati ibyo bintu bibaye byatuma abantu batekereza yuko bavanga cyangwa bajyana ibintu mu gupfobya jenoside. Ntabwo ari byo, kuko byose ni politiki. Ni ugufata gahunda yo gusobanurira Abanyarwanda icyaha cya jenoside ya jenoside yakorewe Abatutsi n'ibyaha bindi byakozwe by'ibasinyo ku muntu. Iyo gahunda ni gahunda bashobora gukora bigakunda, ntabwo ari ukuvuga ko bidashoboka, ariko ibikomere by'abantu bakivura. Niyo mpamvu navugaga nti ngewe igisigaye uko byakorwa ni iyo komisiyo yashyirwaho yo kuvugira mu kuri y'ubwiyunge, noneho abantu bakaza nk'uko muri Afrika Decide byagenze. Nakomeje gutanga urugero rwa Afrika Decide kuko niho hantu nakunze, kuko ari abakoze ibyo byaha bari ku butegetsi barekuye kubera ko bari bamaze kumvikana n'abari bakorewe ibyaha baraganira bajya hariya basabana imbabazi barangira avuga bati duhindure amateka, ubu duhindure page cyangwa twandike amateka mashya y'igihugu cyacu. Ntekereza rero ko abantu nkuko mwunze kubivuga natwe birakwiriye igihe kiranageze ko twandika amateka mashya y'igihugu cyacu. Nuko abantu bo kugumana ibyo bikomere n'abandi bo gukomeza kugumana iryo pfunwe ryo kuvuga ngo turekuye abantu badufunga bashaka kwihorera bagira gute, kuko nukomeza nibyo navugaga nyine, nushaka kwereka umuntu uko ushaka kwihorera afite imbaraga nyine zo gutuma kwirinda zirinda. Niyo mpamvu mvuga ese tuzakomeza twubaka urwo Rwanda rumeze gutyo abantu nibarekure rwose mu mitima yabo babe free bavuga ibibazo byabo, ubuyobozi bureka abantu bavuga ibibazo byabo, hanyuma n'abandi nabo bababarire bijya kubabarira twubaka amateka mashya y'igihugu cyacu. Nakomeza kubimbura kuko nikomeza gutyo ntabwo tuzubaka igihugu cyacu, ntabwo bizakunda. Tuzaraga abana bacu amateka mabi atari yo, none usange iteka buri gihe ibintu ubundi bavuga ngo amateka agenda yisubiramo. Ntekereza ko nta muntu wifuza ko mu Rwanda rwacu abantu bongera gutemana, ko abantu bongera kwicana, ko abantu bongera guhaguruka bagahunga igihugu bose. Ibyo bintu rwose birakwiriye ko bihagarara, abantu bakumva ko tugomba kubaka u Rwanda umunyarwanda wese yibonamo yisangamo. Hari abashobora kuvuga batari ko wenda n'impamvu bitanakenewe bitanakwiye ko banabivuga, wenda iyo perezida agiye kwiyamamaza haba hari isinzi ry'abantu benshi bamushyigikiye bakavuga batari ko biriya bintu sinangombwa, nibwo byaba bihari bifite abantu bakeya tutakubwa dutaba umwanya akaba babibona muri iyo sanse wenda akaba ari nako babivuga. Ntabwo mubona ko byaba bidakenewe kubera icyo iyo mpamvu mvuze? Impamvu bikenewe nuko hakiri abantu nyine baziritse. Nakubwira abo bana baje kumbwira abo banjyanyeje abana cyangwa za ndera n'abandi hirya no hino, oya birakenewe kuko numva abantu benshi babivuga, numva abantu benshi babisaba, numva abantu benshi ni ngombwa ko bivugwa. Ni amateka yacu agomba kuvugwa, nta nubwo tugomba kugira ubwoba bwo kuvuga ku mateka yacu, tukanayavuga n'uko ari, kuko ngo kuri kurabatura niko barakorenge numva bavuga. Nuko ayo mateka yacu kuyakira uko ari arababaje, ayo mabi tukayigiraho akatubera isomo ryo gutuma ibyo bintu bitazasubira kubaho ukundi. Ariko abantu bakayavugaho, nageza ko umuntu amaze nakubwiye ko njyawe mpamvu nabohotse nuko mbivugaho byeruye, mbere nk'ibivuga naraturikaga nkarira, ariko ubu kubera kubivugaho neruye nta kibazo ngifite mu mutima. Narangije kubabarira no kubyakira ko ibintu byaho byarangiye, none nkavuga nti dutere indi ntambwe.
ndasaba rero nabandi bagifite ibyo bibazo gutera iyo ntambwe ako ngasaba cyane ubuyobozi kwemera niba ari cy'abantu bivugire nuko umuntu niba umuntu afite akabazo bazabaza nabivuga uko byumva kuko ndibuka bagitangiza gahunda ya ndumunyarwanda hari abantu benshi bahamagaye sirtu abantu bo mu majyaruguru n'abantu bo mu burasirazuba bavuga atarakareka ngewe ntabwo nzasaba imbabazi mu izina ry'abahutu none se ko twebwe FPL yatwiciye nzasaba imbabazi gute kandi bataragize donc urumva ko ari ikibazo gihari donc ni ikibazo cyari n'ibyanyu by'abanyarwanda dufite wenda bakunze guceceka nibavuga ukuri kwabo baryamanye icyo kibazo abo bantu baravugaga bati wenda se abahutu basaba imbabazi mu izina ry'abahutu urebuka ndumunyarwanda gitangira hari kosotse basaba imbabazi mu izina ry'abahutu ari ndumunyarwanda gita urumunyamakuru wari uhari nge ndabyumvaga ndi muri gereza no kwigega kuri radio ndumunyarwanda gitangira ariko nubigeze kuvuga ngo abahungu ngo donc yicaha cyakozwe ndo bari rucagwa nabivuze ati mu muryango w'umuntu yakoraga icyaha ati muryango wose warahaguruka ukajya gusaba imbabazi ari bavuga ati hari itegeko icyaha ni gatozi ntabwo umuntu azavuga umutaho ari wose azaruka ngo avuge ngo sabye imbabazi abatutsi ndetse ndibuka ko icyo gihe n'uhagarariye ibuka muri icyo gihe Dr. Bizimungu yaravuze ati ni byiza ko icyaha gisaba uwagikoze kidasaba abantu bose imbabazi zisaba uwakoze icyaha donc atari abantu bose bagomba guhaguruka ngo basabe izina muntuza kandi ko dufite n'itegeko nshinga rivuga ko icyaha ni gatozi ntabwo umuntu ajya gusaba icyaha imbabazi z'icyaha atakoze nuko urumva icyo gihe kuba hari abo bana bavugaga gutyo kuko amashuri bavuga numvaga ko ari abantu bakiri batoye nuko urumva ko icyo kibazo gihari muri societe nyarwanda kirahari niyo mpamvu nge nakwifuza yuko abantu bakivuga batuye urubuga bakivugiramo n'urwanda rwo narutanze dufite komisiyo y'umwe n'ubwiyunge igahindura imikorere ikabaho abantu basasa inzobe abantu bakaganira rwose bakabivuga none babandi bagifite ibikomere bumva ingabire yavuze ko hari FPL ayo makosa yarabaye koko ariko ari nibyo yakoze igahagarika kuko ibyo bintu bibikomeza abantu babarashize ariko ko habayeho ko habayeho kuba tutaragize umugabo w'intege nkeya n'ingabo za FPL zikajya kuvuga ati ibyo bintu ugomba guhagarara ko harabaho igitsure gikomeye cyo kugira ngo ibintu bihagarare ntabwo numva impamvu nabivuga abantu bakavuga bati ingabire acinka amabere nuko niyo mpamvu mvuga nti hari icyo kibazo cy'ibikomere ibyo bikomere nibyo bituma abantu badashobora kumva iyo mvugo mba ndimo kuvuga ndoko mvuga nti nibahabwa umwanya abantu bareke abantu bivura ibikomere bafite ku mutima ya reka tugane ku musozo w'ikiganiro byo abadukurikiye barabizi ko ibibazo ni byinshi twaganiraho ariko n'igihe nacyo bari ngombwa ko umuntu ava muri gahunda imwe akajya mu yindi kandi turabizi neza ko iyo tugusabye ko tuganira urabitwemerera n'abakunzi bacu nabo bajye bakomeza badusenge baduhe izo mbaraga zo gukomeza he kugira abadukoma mu nkokora kuko hari abagizi ba nabi baba batabyifuza kandi mu byukuri ibiganiro nk'ibingibi babikeneye ko abantu babyumva bakabimenya burya mu muryango nyarwanda niho bavuga ngo uyu muntu ashaka gukira indwara arayirata kandi ikindi buriya kugira ngo umuntu akire ibintu n'indwara kwa muganga ugiyeyo bisaba ko umuganiriza muganga akamubwira aho ubabara akabona akagutera umuti yumva ko uri bugufashe so rero turagushimiye cyane ariko hagataho twavuga umwanya wa nyuma ukabasha kugira ikindi wongera kubyo twavuze murakoze ntagera ngo mbwire abanyarwanda ko politiki ni nkunze kubivuga bisubiremo politiki ntabwo ari ikintu byahagaze aho ngaho ni ikintu cyevuriwa haba impinduka nyinshi zigenda ziba bagomba kumenya ko ndi mu Rwanda ndeba ibibazo biri mu Rwanda nkagenda njyana n'uko ibibazo birimo kubigenda mu gihugu aho ahagomba gushyirwa imbaraga ni hehe ikigomba gukorwa ni ikihe ikigomba gukosorwa ni ikihe donc rero kuba nshobora kuvuga nti hari ibyakozwe byiza kuko ntabwo mbere yo kuvuga gusa ngo ndagaya cyangwa ikintu cyo abanyarwanda uruhande rumwe ruvuga ruti ngabire nta kindi ahora avuga usibye kugaya gusa kunenga abandi bati ntagashime ntakagere gute ariko ndajya mubwira abanyarwanda muri politiki ubundi ugomba kugira ikintu uvuga ukagira icyo kigaye ukugishimaho ukagira n'icyo kigayaho ariko ugatanga n'umwanzuro ku bintu bigomba gukorwa ndagira ngo nsabe abanyarwanda tugerageze tuzamure leva ya politiki mu gihugu cyacu abantu bamenyere deba kumva ko ikiza kirashimwa ikibi kikagawa bakakinenga kandi abantu bagasaba ko n'ikintu kidahinduka twimenyereze uwo muco kugira ngo twubake u Rwanda rwiza ririmo ibitekerezo binyuranye abantu bakajya impaka mu mahoro yubaka atari kujya impaka za ngo turwane atari ukumva ko
tugomba gutera FPR amabuye kugira ngo twumve ko rwose twakoze ikintu kizima abantu niwumva ko turi mu gushaka kubaka igihugu mu mahoro impinduka nshaka ni impinduka inyuze mu mahoro impinduka inyuze mu mahoro rero ntabwo ari gutera FPR amabuye ndagira ngo abantu babyumve ntabwo ari gutera FPR amabuye siyo gutera PSD amabuye siyo gutera nuko abantu bumve ko politiki yo kugira impinduka icyo twifuza ni ikizi nuko FPR yagura amarembo ya politiki abantu bagashaka gukora politiki mu bwisanzure kuryo utaha raporo izaza ivuga u Rwanda n'izivuga kuti turi kuri 85% w'amarembo ya politiki yarafunguwe impinduka nifuza nuko umunyarwanda umuturage hariya ashobora kugira ijambo mu bimukorerwa umuyobozi wo hasi agashobora kumwumva nta mukangishe nguru umwanzi w'igihugu ngo wowe imyumvire yawe iri hasi politiki twifuza impinduka zigomba kuba nuko umunyapolitike ashobora gutanga ibibazo ribu ntibikimubaza ngo ibyo bidire umuvuga birangisha abaturage ubutegetsi nuko politiki nifuza nuko abanyarwanda twese tugira ntitugomba kugira imyumvire imwe ariko mu bitekerezo byacu binyuranye bikaba isoko yo kuvomamo imbaraga yo kubaka igihugu gifite inkingi zikomeye za demokarasi demokarasi igomba kutubera inkingi mu gutera imbere mu kugira iterambere rirambye inkingi mu kugira umutekano urambye igihugu cyacu abanyarwanda rero ndagira ngo mbasabe kutanga ibitekerezo byubaka igihugu cyacu aho gukomeza gutanga ibitekerezo byo guhangana ntacyo bitumariye wowe ubitanze ibitekerezo twese umwana wanjye u Rwanda nifuza ndagira ngo ndangize mba abanyarwanda umukuru uri umunyarwanda wese natekereze u Rwanda nifuza ko umwana wanjye azabamo n'urumeze ruti none utangire wubake urwo Rwanda nyenda ashaka u Rwanda abana banje bazamo nta kibazo abana banje bashobora kuvamo akavuga igitekerezo cye nta kibazo u Rwanda uri munyarwanda wese ashobora kuba aho ari mu gihugu ari ashaka cyari cyo cyose ariko avuga ati nshobora gutaya iwacu mu Rwanda nshobora kugira imishinga nkora mu gihugu wacu mu Rwanda nta kibazo nzagira doko urwo Rwanda nirwo nifuza u Rwanda rw'abanyarwanda bashyize hamwe mu bitekerezo binyuranye dufite uri munyarwanda rwo muhaya umukoro natekereza u Rwanda nshaka kwabanye njye bazabamo n'urumeze rute atangira rwubake uyu munsi murakoze.